uyu mu volontaire yararwaye uyu mushoferi yaramufitiye bifu yaramurwaye asanza murwaye inzika corona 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 mupfuye kizi mupfuye kizi Asi ni ibi. Mupfuye iki? Ntabwo tubonye rwose. Ibintu abana ba volontaire bihaye akazi katari akabo iranka bamuhaye gucunga nta gufata umushoferi ngumusange kuri vora umunigi ntago bibaho ukubita ingumu ukubita umushoferi utwaye abantu imbere y'abaturage hano bino ni ibintu bitabaho ni ibintu bidahoyere guha agaciro hano mu volontaire y'umushoferi afite ikosa abagomba kutanga raporo bakamuhano ubuhari ubuyobozi babukuriye umushoferi ibi bintu ntago bano bantu bakora abari byo kabisa Agana ku isa 6:25 bishyira 6:30 za mu wakuru wa gatandatu mu murenge wa Jali mu cyapa gitegerwa imodoka zitwara abagenzi kiri ahazwi nko kukagera nibwo habereye imirwano y'umwe mu basore b'urubyiruko rw'abakorera bushake wambaye impuzankano yanditseho Jali Cooperative Transport aho yasanze umushoferi wari utwaye kwasteri irimo n'abagenzi akamusanga kuri vora maze ngo akamunigagura akamukubita akamukomeretsa Bamwe mu baturage baganiriye na BTN babonye ibi kuko ubwo twageraga twasanze imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Gatata yamaze kubajyana kuri ribu kugira ngo yaburengana nurenganywa be babasha gukemurirwa ikibazo cyabo n'urwego rw'ubugenza cya ribu banenze imyitwarire y'uru rubyiruko rw'abakorera bushake rwambariye impuzankano ya Jali Cooperative Transport bagira bati ibintu abana ba volontaire bihaye akazi katari akabo iranka bamuhaye gucunga nta gufata umushoferi ngumusange kuri vora umunigi ntago bibaho ukubita ingumu ukubita umushoferi utwaye abantu imbere y'abaturage hano bino ni ibintu bitabaho ni ibintu bidahoyere guha agaciro hano mu volontaire y'umushoferi afite ikosa abagomba kutanga raporo bakamuhano ubuhari ubuyobozi babukuriye umushoferi ibi bintu ntago bano bantu bakora abari byo kabisa iyi kesi igenze ite nyirizina Kesi yo nanye ndahageze nsanga barwana ariko ngo umufrontera agiye mu modoka abona abantu bakojejeho arangije niko kumubaza umushoferi atangiye kumusobanura undi batangiye kumufata mu mashati ngo yarengeje umubare atangiye kumufata mu mashati yicaye kuri vora munigira kuri vora kuko se umushoferi yarengeje umubare w'abagenzi nta mubare yigeze arenza harimo abantu batatu bonyine gusa ni bifu uyu nguye bari bafite uyu muvolontaire yararwaye uyu mushoferi yaramufitiye bifu yaramurwaye asanze amurwaye inzika ni ibintu rero bingibi bitari kandi umushoferi urumva ko yatanze raporo mu bayobozi ubwo bamuhindura uyu muvolontaire we nawe bagomba kubahinduranya mubyakiriye mutibe oya ibi nagahoma munwa ese ufata abatura umuntu iriya modoka itwara wenda nuko turi mu gihe cya covid bazigabanyirije umubare ubundi iriya modoka itwara abantu 70 reba kubura umushoferi utwaye abantu 70 umuntu akagusanga kuri vora akakunigira kuri vora ufite abantu 70 ese ubwo abantu bishe babazwa ndi akoze nk'inshingano ziwe byaba byiza ese nimba abafite ikibazo kubera icyo agirana ikibazo n'umuntu umwe cyangwa n'abantu bose urugero ari umushoferi yageze gutuka amutuka harimo n'abagenzuzi kandi natwe nk'abagenzi twarabibonaga ariko icyo gihe nta kintu bakozeho ushatse kuvuga ko rero byanze bikunze nyine ari ubuindiscipline nicyo bishatse kuvuga icyo tubona twe mwasaba ubuyobozi bwabo bukaba bwatanga abantu wenda bagerageza kugenzura ariko bagashyiramo nyine urubyiruko rugerageza kuba rufite discipline ikintu tubonye tugiye kubona tubona nyine abantu barashwanye ariko ntabwo twabanye bashwana ahubwo twabonye bafatanye bose bari hasi basohokanye mu modoka bahita bikubita hasi twahise twegereho nyine abari bari mu modoka tubaza se bigenze bite batubwira ngo nabo ntabwo bageze bamenye igihe bafataniye ahubwo babonye barimo kurwana mbajije nyine Hassan kwa ko bose ari abantu tuba turi kumwe arangira atavuga ati ngiye ngiye ndagendeye binyuma ndibamo abagenzi uko bahagaze ngarutse ahita nkubita ingumi mu menyo ubwo nyine ariko noneho bari bamaze kurekurana nyine nibwo
ahise ubona ko nyine abantu bakomeretse bose ari Hassan nawe yari afite amaraso mu mutwe nahigira afite amaraso bose ku myenda ntabwo wigeze umenya wakomerekeje undi cyangwa n'uwo kuko bose twarebye nabo bakomeretse ntabwo twabashije kuhabona urakeka baba bapfuye iki cyangwa abanyeka baba bapfuye n'ubundi nk'ibisanzwe hano nkuko baba bakorana baba bafitanye ayo mabifu nyine yo mu kazi ura mu tipe yarangaha nawe ugasanga yarengeje abagenzi ahita akora nyine raporo noneho baga bigatuma nyine bamwanga ibyo aribyo byose ko nabikeka bishobora kuba ari imvano nyine y'ibyo by'ibyo byose kuko ni ibintu biba bisanzwe biriho nta kindi numva baba bapfuye n'akazi Hassan ntabwo twigeze tumuganiriza atubwiye wenda nari nsanze barenga wenda tekeza ko wenda hari icyo ngiye gukora abantu bari bari muri bisi nabo bari bahari ariko ntabwo bigeze babasha kumenya ngo byagenze gute ariko nyine icyo baba bapfuye nta kindi ni kakazi kabo n'ubundi nizabifu baba bahora bafitanye kuko ari we nta kandi kazi ababereye hano ni ukureba amakosa y'abashoferi urabona ibi bikwiye ko bakagombye kurwanira mu ruhame muri bene ubu buryo uyu mukozi we wa Jali asanzwe abana y'abashoferi n'uyu bashyamiranye gusa oya ntabwo ari ngo baba bashyamiranye gusa nyine mu kazi ubundi hari uko bigenda hari ukuntu ugomba kwitwara mu kazi akazi ubundi ugakora nk'akazi akandi ugakora ku mpande zose ntabwo ukora ku kintu kimwe gusa ngo abe ari cyo wafukasinga uvuga uti ngomba kubikora gutya ugomba kumenyana n'abantu mukorana ntimugirane bifu kuko usibye wenda no kuba banashwanye gutya ashobora kuba yanamugonga mu cyapa banahagaranye kwa kahora ashwanashwana n'abashoferi numva bya bidakwiye bagiye kujya batanga nabo n'akazi bajya banatreninga n'abakozi bivuze ngo uyu ushinzwe igenzura nta bigaragaje ikinyabupfura ntabwo igeze agaragaza ikinyabupfura nta nubwo byakanakwiye nta n'ikintu yakagiye akunda yakagiye yinjira mu modoka akabanza agasuhuza n'umushoferi bakaganira hanyuma nyine bakaba nta mbese nk'abantu bakorana aho kugira ngo bagaragazanye bifu umwe agashaka gukereye undi n'undi ubushuti nubwo umuntu waba umuhana hari ukuntu ushobora kumuhana ariko ku buryo bitamurakaza n'igihe bamuhana bitewe n'ukuntu muba musanzwe mubana tukimara kumva ibyivugwa n'abaturage twese tunyarukira ku biro bya polisi ku murenge wa Gatsata tusanga n'ubusanzwe umushoferi ndetse n'urubyiruko bamaze kuhagezwa gusa bamwe mu bakozi ba Jali Cooperative Transport tutabashije kumenya amazina yabo bagahata igikabwe yaba ari urubyiruko ndetse n'uyu mushoferi bababuza kuvugana n'itangazamakuru cyangwa amakuru ufite uburenganzira bw'umuntu aya ntagende nta makuru nyine ikibazo kirahari sibyo kandi nacyo bagiye gukemura ubundi se uyu nguwo wamuhamaga uyu mushoferi mu ijwi rye yanze kuniganwa ijambo nubwo yahatiwe n'abategetsi be kutavugana n'itangazamakuru avuga ko agomba gushyira ahagaragara ukuri banashaka bakamwirukana ariko agaharanira uburenganzira bwe bwo kuba yahondaguwe ibintu byatangiye nimugoroba kuburyo uyu ni nawe nasabye ngo anyimurire Nyamirambo amwungishe uriya muhungu byari saa kumi n'iminota itandatu ejo arambwira ngo nanze ko bamufata bamugira bamuha ubuyobozi bwa hariya ariko ubwo hari abantu bari baharahagaritse noneho baba aribo bagaruka mu kazi noneho bamaze kubagarura mu kazi arambwira ngo uko byagenda kose tuzabana byari saa kumi n'iminota itandatu arahamagara ngo nciyeho ndengeje abantu ngo narengeje ngo abantu ku mubare wanjye bahamagara mugenzi we wa ukorera Kanyonyomba arangije arareba asanga ku bantu mfite abantu bakeya ahubwo abari mu mashini nibo benshi icyo yahise akora ni igiki yahise abwira ngo yahise abwira abantu za uwo bashyizeho hariya witwa Rora ngo narengeje yego mpita ngenda bukeye mu gitondo ubwo yanyibwiriye ngo natava muri aka kazi ngo ngewe nzakavamo ngeze Nyabugogo nshaka kuwitwa Gasirima ngajyana uwita ku Ruyenzi ndabwo ngiye sinsubira Nyacyonga noneho nsanga yari yagiye mu nama icyo yahise akora rero we namubuze ngaruka Nyacyonga ariko mpakiye mvuye Nyacyonga niba mfitemo abantu icumi mu modoka arababara ampagaze iruhande nkubita inkokora ayo bitanu mutakuza agusanze kuri vo asanze kuri vo ubusanzwe murapfa iki cyatumye unasaba kuhindurwa ubuyobozi bwanyu bukabigendamo biguru ntege kugeza ubwo murwaniye mu modoka yantanze inshuro icyenda ngera ubwo njya kubibwira ubuyobozi ubwanyuma noneho ndagenda nandika n'iretire ejo bundi
ariko nsaba ko bampinduriruye nkajya gukorera inyamirambo nkahunga no musore uko agaruta na wundi ntanga ni wuntanga abagutanga mu biki mu byo utakoze we niyo ntakoze icyaha harambeshya akaba niki kibyihisha inyuma ikibyihisha inyuma ubwe nta hijya nta hino nanyibwire ngo natava muri aka kazi nzakavamo ntuzi icyo mu ntabwo nzi icyo dupfa umaze igihe kingana n'icyubwiye ubuyobozi ubusabe bwawe bwo kuba wahindurirwa rinye ntibabyumve kugeza ubwo mu rwanyi ntibiri munsi y'ukwezi kwezi kose kwezi kose iki kibazo none ukumva cyake mu kagite iyi mirwano ubwo kugira ngo agusange kuri vora gukubite bi aho bigeze njye yamfasha mvuze niyo nava ku kazi aho kugira ngo azansindemo ubuyobozi bwawe bugaragaye bukubuza kuvugana n'itangazamakuru ubusanzwe muri transport muri jali uvuganye n'itangazamakuru bimugiraho ingaruka impamvu yambazaga nuko nawe ikibazo cyanjye n'uriya mugabo akize uyu mushoferi yongeye gushimangira ko atawemye kugaragariza abayobozi be ko bakagombye kumwimura kuri iyi rinya ya gatsata ngo kubera yuko n'ubusanzwe uru rubyiruko bari bararwijeje ko niruramuka rwirukanishije abashoferi benshi mu kazi azahabwa ingororano iteye irye uru rubyiruko uburyo dukorana haruza mu kuzuzanya ari kuri yawe afite intego yuko ngo natanga abantu benshi bamwemere ko ashobora kuzaba inspector nyine nirukanisha abantu benshi uko byagenda kose ntajya kuburaho icyaha amazina yawe witwa nde Higiro Jean kugeza kuri umwe mwese muri kuri station ya police hararega nde hararegwa nde ngiye ni ngiye ndimo kumureka kugeza kuri ubu nubwo ubuyobozi bwawe bwa kubamba ibi ukemera kuvuga n'itangazamakuru nta kidodo ufite cyuko ushobora kuza kwirukanwa muri aka kazi cyangwa se ukaba wanahimbirwa ibyaha kuko wavugishije itangazamakuru mu gihe abategetsi bawe bakubuzaga niyo narengana nta kintu niyo narengana ariko byibura nanjye nge nzi ko ndenganya nkava ku kazi ariko uburenganzira bwanjye nanjye bugaharanirwa cyane ko nari narabigejeje ku buyobozi bakanga kunyumvira ikibazo amazina yawe wari umaze igihe kingana n'iki muri aka kazi imyaka itandatu 2007 witwa nde Higiro Jean twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa JALI Cooperative Transport kuri telefone zabo ngendanwa ntibabasha kugira icyo badutangariza gusa ubwo bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha ikibazo cy'imyitwarire y'uru rubyiruko rwambara iyi mpuzankano ya JALI ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru kuko n'ubusanzwe mu gihe gishize hari umukobwa amafoto ye yagiye ahagaragara aho yari ari mu kigo gitegerwamo imodoka zitwara abagenzi arimo gutuka abagenzi bavuga Nyabugogo berekeza Bishenyi ibyo batahwemye kugaragaza ko ibikorwa n'uru rubyiruko bidahwitse BTN TV mu muhanda Karuma Gatsata Nyacyonga ndindahiro Valence Papi.